Hello, hello guys, nizere ko mumeze neza. Rero ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi, murabibona ni mu gitondo, turabyutse, urumva nari maze gutunganya umwana agiye ku ishuri, hanyuma chéri yari akiri mu cyumba ariko nyine arimo kubyuka nawe kugira ngo twari tugiye kujya ku kazi nyine urabyumva ari mu gitondo, ariko natekereje nti uwamukorera agaprank guys, mfite ubwoba, ntabwo ndi bukababwire wenyine kugira ngo atamfata, urumva ari mu cyumba, ngiye kumuhamagara ariko mfite ubwoba sinzi niba muri no kumbona, I can't wait, simujye kure. Chéri, chéri, waje nkakubwira, ngwino nkubwire, guys muri kumbona, araje, akamikoro ndagahisha mu ntoki kugira ngo atamvumbura, ndabona nta handi nagashyira, araje araje. Turicara hano mubwira mfite rero ikibazo. Ikibazo kimeze gute? Ese noneho ndabikubwira gute? Chéri iby'ibyayi bireke ngwino mbanze nkubwire. Reba kuriya kuntu maze iminsi nyine meze nabi, kurya byarananiye, ngize gute, ejo nagize amakenga nyine uri kumva, nuko ngura agatest ndipima nsanga ndatwite. Ntanze ariko uri kwikinira ese waba utwite gute dufite umwana umwe w'amezi 2? Gute se? Wambwira ese? Nari mbizi ko ari ukuri bumbwira, none se ubu ngubu uragira ngo njyewe mbigenze gute? Nyine byarabaye, ahubwo ubu ngubu icyo nsigaje ndumva ngiye gusara kuva ejo nabimenya ndumva ngiye gusara. Gusa ubu ngubu ndabigenza gute koko gufatanya umwana, gufatanya inda na Ethan na kuriya? None se Ndumva niba ngiye nawe kurwara mbwira nyine tujye depression. kuganira, sibyo? Ubu twaba tugiye kubyara bubeba. Bubeba? Bubeba kweli. Noneho nawe reba umwana amezi 2 indi nda. None se ntabwo wakoresheje ya gahunda ze? Uburyo bwose se ko nagiye mbaza bakambwira ngo bwica amashereka y'umwana. Uhita ubyihorera nyine ngo Se chéri ugiye kumbwira nabi, noneho ubu ngubu ndabigira gute koko? Ko numva nanjye ngiye guta umutwe kandi nyine bikaba byabaye, none se uragira ngo mbigenze gute nanjye ko nta kintu nabihinduraho? Ubwo ikiri kuntesha umutwe ni guheka Ethan w'amezi, Mana we mwana wanjye. Mbese nyine menya ko nyine byagutesha umutwe, hasigaye ukabikemura mbere y'igihe. Njye nari nzi ko wanabirangije ubundi. Ese ubu umwana wanjye kuko Ese nari kuri mukuru ubu ugira ngo nzagufate nkujyane mbigukoreshereze, wowe ntabwo uba ugomba gutekereza nyine ngo urebe igikwiriye man. Gusa ntabwo uzi ukuntu twe twarabivuganye. Mwese nyine ko byabaye uragira ngo mbi Nyine ubwo turayikuramo, none se ubwo urumva urayikuramo da. Si ubwo ibyo bintu urumva wabitinyuka? None se ubwo urumva wowe kubyara inda indahekana gutyo ukwezi kumwe, uzi ko ari ukwezi Are you kumwe? serious? Are you serious? None se ubwo ngaho nawe mbwira, ubwo urumva twabigenza gute? Umwana w'ukwezi kumwe kumukurikiza wundi. Ntabwo nabyizera. Icyo kintu urumva kuko twatinyuka kugikora? Twatinyuka kwica umuntu? Kwica umuntu se ubwo none se ubwo wowe uriya w'ukwezi kumwe nyine uvutse ejo bundi ubwo kumva bwari uraba utamwishe. Ngaho nawe nyine jya utekereza nk'umuntu mukuru. Umwana w'ukwezi kumwe umushyizeho undi, we ubwo se ukumva umuhaye ubuzima? Byonyine ujya kubyara mba maze umwaka ntarasenga, ariko iyo uri ukuntu ugiye kubyara ndanapfukama nkasenga nkavuga nti Mana mbabarira uriya muntu abyare neza, uwo abyara amahoro nawe abe amahoro. None ngo ngumye Nzi ko byabaye nyine, ubu ngubu uragira ngo nkore iki kintu ko nawe mbikubwiye nyine, ngira ngo ndebe ko hari ikintu wamfasha. N'ikindi mfite cyo kugufasha nyine rwose. Ikiyiko winywereho ndabona bibasha. Ibyo bintu ntabwo ari ibintu ariko kuri kare. Chéri nyine agomba gushaka solisiyo tukareba icyo gukora. Wagira ngo nagenze gute njyewe? Numvaga nshaka ko wambwira icyo gukora kuko numva ngiye kurwara depression. Ntego ntabwo nabyemera. Ntabwo nakwemera kwica umwana. Byese birushya byose. Ujya kubyara nkasigara mbabaye. Mpangayitse mugana umuntu ntawe. N'uwabyaye ntawe. None n'ibyo ngibyo nabyo. Ubwo nicyo cyayi ntabwo kiri kumpumurira nabi. Reka nkubwire se nkubwire. Njye nari nzi ko byonyine nkurikije ukuntu mpangayika n'ukuntu imibereho yo muri iyi si imeze, numvaga turetse babiri byaba bihagije. None se chéri, none se uragira ngo njyewe mbigenze gute? Nyine byabaye, ahubwo nyine twakabaye dushaka solisiyo y'icyo twakora. None se uragira ngo mbigenze gute? Se koko Ethan nzajya mbigenza? Mwana wanjye niwe umbabaje. Sinzajya mbasha kumuheka, sinzajya ngira gute. Umunyarwanda aca umugani ngo akaje karemerwa kandi bya kibazo arakiriga. Chéri ubwo ngubwo kuki umbwiye ayo magambo mabi? Ni umugani ntabwo ari amagambo. None se nyine byaye ikibazo gute? None se irakijugunya? Irakirya se? Irakirigata. Jya ujya umenya n'ikinyarwanda ariko. Ntasigaze ubwo noneho mbabare. Nababaye byanarangiye kwanza ngiye nakira n'ibintu vuba. Ubwo ikintu kigiye kubaho nyine ni iki. Nawe ariko uri intangazo, sibyo? Cyangwa twavuganye diro ntiwayikora. Ugomba kuba wararangije kuboneza ukava muri ibyo bintu by'ibiki n'ibiki, kuko njye ntabwo ibyo boro nari mbyiteguye. Basi I'm so sorry, ubwo ngubwo ntabwo bizongera. Ntabwo iryo kosa ryakongera kumbaho Mana yanjye. Nakubwiraga nti akaje karemerwa, ngo nyine nimba byabaye byabaye, bitegereza nyine gutyo ukareba ikizavamo nyuma. Gusa nyine umenye ko ushyize Ethan mu buzima bubi, sibyo? Mu buzima ntabwo agiye konka bihagije, murabyumva. Undi nawe aze rubana nawe, ariko nawe uzabona isomo tu bizakugora, sibyo? Ntabwo witeguye kuzamfasha muri ibyo bibazo. Kugufasha se ibindi nzagufasha birenze ibyo nkufasha ni ibihe? Nakora inshingano zanjye nk'uko bisanzwe. Ese nzajya ndeka kujya mu kazi nze ngufashe guheka umwana? Ubwo nyine ni ugushaka abakozi babiri. Ngo ngwiki? Abakozi se barera abana? Umwe azajya amfasha Ethan, nanjye nite ku ruhinja. Ugiye? Nzajya mba mpari nyine. None se birahagije, wowe uzaba uhari. Uretse abakozi babiri se ahubwo wowe uri umwe wenyine hano ntabwo ibyo bintu washobora. Kera bataratangira kuzana abakozi byagendaga gute? Chéri nawe ariko jya ujya ureka kuvuga kumera gutya. Oya si ukumera gutya, ariko namwe mujye mugabanya imyiryo mani. None se Waba ibyo bintu nyine bibaye kugira ngo noneho unzaneho byonyine kubaha isaza n'izindi dépenses, sibyo? Uhita unshyiramo ngo izindi dépenses z'abakozi Ntabwo ari nonaha babiri, mvuga. ibiryo Ntabwo ari byonyine, nonaha mvuga. usibye none n'ibyo umuntu ahemba byonyine, ibiryo abo bantu bose baba barya, ndakarusha. Umva bitoroshye, ubwo igisigaye ni ukurwara depression. Ariko wenda reka nere kuvuga iby'ibiryo da, ubundi wanafasha abantu nanzi ukabagaburira, ariko namwe ntimujye mukora ibintu kugira ngo bize bigora umuntu gusa, mugerageza Chéri, mugakora ibintu biva mu bisubizo. Nyine njyewe nari nabiteguye kugira ngo bibe gutya. Wabiteguye, niyo mpamvu nyine nanjye ntekereje ndabyakiriye nyine, nta kundi ngomba kubyakira bikamera gutyo, ubwo tugategereza tukareba Ariko uko nyine bizagenda. Nizeze ko uzamba hafi, utazantererana kuko utabishakaga. Nzajya nshaka Ni ibisanzwe tu, ni nzajya nshaka ibisanzwe. ikintu nyine ukakimpa. Ubundi Kuko nk'ubu n'ubusanzwe ngubu ndi kumva nta kintu nshaka. Ubusanzwe nta kintu njya nkwimarira. Ndabizi. Kandi ngiye kujya mu kazi nyine ntari kubitekerezaho neza, ariko nyine nta kundi nigendere. Ubwo ngubwo chéri nyine nta kundi ni uko bimeze, ubwo hari tuzareba ko Ethan twatangira kumushakira amata akajya baranywa, kuko konsa inda unatwite ngo ni bibi. Ajye Chéri reka byakire, none se ko nta kindi twabikoraho. Man, njye nonse imyaka 4, none umwana wanjye uzi ko mu kwezi kumwe. Aha. Sezeranya nyine yuko utari bundakarire, ubundi nkureke wigire mu kazi, nanjye ndebe uko niyitaho ndi kumva. Nta rindi sezerano nguha rirenze ku byo tubaniyeho, sibyo? Birahagije nyine, nabyakiriye nyine. Uretse ko iyo umuntu agize ibyago bibaho, akabyumva ko yagize ibyago, akanababara, akanarira, nyuma akiyakira bikarangira. Gusa umwana nawe ni ibyago chéri. Ni urugero nawe, ariko jya witonda mbanze mvuge ndagize kugira ngo wumve icyo ushatse kuvuga. Iyo umuntu agize ibisubizo ari byiza, arabiserebura muri uwo mwanya akishima, hari n'uwishima arira cyangwa akishima aseka cyangwa akishima amenagura n'ibintu byo muri salon cyangwa no mu aho yaba ari hose. Iyo celebration nayo ikarangira. Ubwo nyine n'aka ubwo nakanyuzeho reaction nyine umuntu yagira mu kubyumva ni iyo ngiyo, nyuma yaho ikarangira tukasubira mu buzima busanzwe, nta ribi nta birenze. Ubwo nyine tubifata yuko ubyakiriye neza nta kibazo, ubwo tuzamurera nyine. Njye ntabwo mbyakiriye neza, ariko uko biragenda. Chéri, umva reba hariya. Iki se? Iki? Yari prank. Nawe uri Babiloni ndakacitse. Kandekura man. Atu. Chéri ndekura ndekura. Yari Ndekura, prank. ndekura ndekura. Umva ntabwo wagera udasuhuje abantu banjye bahe hi. Iki se? Sha basuhuze. Ariko noneho Babwire hello. Asa ubu ngubu ko ibyiyaturiyeho bitubayeho. Ngaho nyine byiza ukuri. Nyine bitubayeho. Nyine twamurera. Ngo Ko twamurera ugeze Nizere ko kwisurira. kuba bibaye gutya, sibyo? Ni isomo. Uhita Mana we, bitubayeho twanabivuze. Byaba ari bibi. Chéri Ah. ngaho basuhuze nyine, ubundi babwire ko prank yari imeze. Ntabwo nabivuga gutya da. Chéri. Twabivuganye man, byabaye twabivuzeho gutya bikaba. Ntabwo nk'agahinja, ntabwo Ngaho suhuza abantu rero. Yari Ubuse prank. Noneho ndabasuhuza gute rwose? Vuga hello. Eh, Suhuza abakunzi banjye nyine, ubundi Bakunzi ba Rwibutso rero, reka mbabwire. Ibi bintu Rwibutso akoze ntabwo ari ibintu. Ntabwo ari ibintu. Ngaho noneho ndebera ibintu ateguye akabikora muri ubu buryo. Yenda akazi Muri chéri. ubu buryo kweli Ariko kwiyaturaho ikintu kibi ndakwemeje. nk'iki? Nose chéri, Aya ni bibi? mwana chéri, ntago nyine, ntago man, uba wakoze ku yindi sujet tu, ariko ibi ngibi ni indengakamere noneho mu buzima busanzwe bwacu. Hello guys, rero chéri, bakunzi banjye, nizere ko mumeze neza. Ntabwo nabashije kubasuhuza mbere yo gutangira kubera ubu na parapara, ariko niba uri mushya ngo uhaye ikaze kuri Safi Jedi TV, ukore subscribe, usige comment, ume share. Rero chéri wanjye mwamubonye, murabona ko mwemeje, ndamukomye, ni icy'umutwe. Umva, mbafitiye byinshi byinshi, nakagaruka, ciao.